Ndagushimiye cyane wowe ukomeje kunkurikira kuri ino chaîne yacu. Uyu munsi ngiye gusobanura Transamerica Life Insurance Company kuri Index Universal Life Insurance kugira ngo ubashe kumenya mu by'ukuri icyo polisi yawe ikubwira. Iki nicyo gice cya nyuma, ndagerageza kuba as brief as I possibly can kandi ndagerageza kuba kugenda ku ntego. Okay, so ino policy tureba aha ngaha yandikiwe initial face amount y'ibihumbi 30. Insured owner, hari nawe owner, yari let's see, yatanzwe muri 19 kuri 19 kwa 12 2015. Iyi ni perezida yanditse, afite iminsi 10 yo kuyikansoringa. Hanyuma if this policy is a replacement policy, ariko donc niba ari replacement afite noneho the barayi extending iriya minsi ya rights to cancel bakayigira ku minsi 30. Okay, so this is a flexible premium adjustable life insurance. Ikaba idaparticipa muri dividends, no kuvuga amafaranga ya cash value ntabwo bayashyira muri dividends, which is a huge miss, but it's okay. It's better than nothing. Noneho again, izi ngizi ni amashakiro, donc ni tablet, ni ibice by'ingenzi bigize ino policy. So ushobora kumanuka hano ugashaka anything that you want, ukaba wagiye ukareba ibyo ushaka. So ngiye kunyura rero ku bice by'ingenzi biza byanditse muri policy yawe wagombye kuba warasobanuriwe. Hope nizere ko bagusobanuriye, niba bataragusobanuriye kandi ntugende. Uyu munsi rero policy turi kureba hano ni ifite face amount y'ibihumbi 30. Minimum face amount ni $25. No, ni ibihumbi 25, sorry. Hanyuma death benefits option is level. Ndaza gusobanura icyo level bivuze. Niba utarebye video yanjye ya mbere ushobora kubira muri partie ya mbere kuko nari nabisobanuye. Iyi ni umuntu agenda y'umuntu uri ashire, ni umugore cyangwa umukobwa. Umugore ni hano ni imyaka 30 afite, akazaba atanga $20 n'iminsi 50 kwezi kwa mbere. Okay, so ntaga nk'utabi kandi ikindi ni ibindi byose birapfutse, so ntabwo ngiye kubivugaho. Reka twihute rero. Uburyo hano bagaragaza ko bazatanga premium ni uko kuri kwezi kwa mbere ba rating $20, ukazajya ta premium na $65 buri kwezi. Pack bivuga pre-authorized check, ni kuba amafaranga bazajya bakura kuri banki automatiquement. Hanyuma azatangira nanone no lapse ending date. Remember, muribuka ko ku gice cya kabiri nababwiye uburyo bakarikira no lapse date, bakanabwira minimum washobora gutanga muri ya illustration nakoze. Ahangaha rero bavuga yuko ubwo yatangiye muri 2000 na ino policy yatangiye muri 2015, bavuga ngo agomba kuyigumana kugera muri 2035. Azaba yimaranye imyaka 20 kugira ngo abashe kujya gushakamo cash value. Okay, so muri illustration batwereka uburyo cash value bakarikire, ariko ahangaha reka turebe ukuntu bigenda. Hano azajya atanga 20 minimum monthly no lapse premiums. Aya ni amafaranga ashobora gutanga bijyanze bikunze mu gihe ari 36 atayabonye kugira ngo policy italapsing. Collapsing no kuvuga ngo idata agaciro, barangiza bakagira gute, bakamubwira bati sorry ntago tukakavarinze. Kandi wibuke ko muri illustration twasanze imyaka 8 ya mbere utangamo premium, nta kintu ugomba kubaza. Okay, so rero be mindful. $21.2. Hano bakoze summary bagaragaza ko umwaka wa mbere uzarangira utanzemo $252, umwaka wa kabiri wa gatatu, so mu myaka 8. Niba ubu turi muri 2024 amazemo byibura, niba amaze uyu mwaka wa 9 arimo, umwaka wa 9 agiye kuba ngubu yagombye amaze gutanga muri assurance, amaze gutanga $2,270. Yagombye kuba ari arenga, kubera ko aya ngaya ni minimum monthly no lapse premiums, ntabwo ariyo premiums. Muri premiums ni 35. Okay, so izi ni charges.
guaranteed maximum 6%, guaranteed maximum muri monthly policy fee ni amadolari 12. Remember, umuntu yagiye hano afite imyaka 32, ubwo rero ushobora kumva amadolari amaze gucibwa buri kwezi niba polisi ubwishingizi ari 35, ariko bagaca 12 muri fee ya polisi, urumva abasigaranye nk'angahe? 22. 22. Noneho barangiza bati turafata ndi policy monthly expense charge per thousands na amadolari 0.63 byibura imyaka kuva ku wa mbere kugera ku wa 8. Aha urabibona. Hanyuma rero amafaranga nayo bayashyize muri global index account, bakamufiraho sales charge ya 0.6%. Iyo ni percentage, ntabwo ari amasense, my bad. Noneho tujye muri surrenders. Naramuka ashatse kugira gute gucancelinga ino policy, there are two things here. Okay, mwaka wa 11 and up ntabwo azashobora gute kwishyura surrender charges, ariko policy yo bizagenda bite? Policy bazagenda bazamura premiums. So no kuvuga iki, umwaka wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, wa kane, wa gatanu, wa gatandatu, surrender charges ni amadolari bashobora kumuca aramutse agize gute ashatse gusarindinga policy. Ariko remember, this is per thousands. Okay, so icyo bishatse kuvuga, ufata amadolari surrender charge ugakubana na unit per thousands, wanagiza ugakubana 1000, noneho bakakwereka valeur ya amadolari. Okay, so ariko nyuma y'umwaka wa 11 amafaranga aba yagabanutse kuri 0. Donc urabona akagenda aba menshi agitangira, uko ugenda umaramo igihe nibwo agenda amanuka kuri 0. Of course nibwo buryo bwiza bwo kugira ngo ugumure umukiriya w'imena, bagenda bakugabanyiriza bakubwira bati numara no polisi imyaka 10 nta mafaranga tuzakwishyuza, aya mafaranga twacaga ntabwo azaba akivaho. Ariko se amafaranga ajya hehe? No kuvuga ntabwo ari amafaranga baguca, ahubwo ni amafaranga bakwereka baguturamutse ugize gute, uramutse utanze ino policy ukayibasubiza. Okay, policy loans. Loans credited ni amadolari 2%, standard maximum, preferred maximum. Hari rero noneho phase umuntu ageramo bitewe n'igihe amaranye ino policy, bakamubwira ko ari standard cyangwa se preferred. Abamaze igihe kinini cyane bagira iyo preferred, ubwo aho kugira ngo bamuce 3% bakamuca 2.25. Okay, so yashatse rero kubikuza muri iyo policy bamuca 25 processing fees. Hanyuma muri interest kuri no case y'umukiriya we bazamuha amadolari nako 2% ni muri percentage. Hanyuma index account yo ni 1%. Okay, so n'amafaranga niba yashyize muri index account, naho bayashyize twabonye hejuru 1%, ariko basic na 2%, ariko ntabwo ariho bayashyize. Remember, bayashyira ahantu mu bice bibiri, bashyira muri S&P 500, muri Euro stocks na Hang Seng index yari yo mu Bushinwa. Okay, so noneho rero ahangaha ni guideline premier test, murabyibuka hamwe twabibonye muri illustration. 0 ku myaka 40 ni 2.50. Urumva amadolari agenda agabanuka. Donc factors, these are factors bagenda baranking umuntu bitewe n'imyaka agezemo. Iyo akiri muto factors ziri hejuru, iyo agenda asaza factors zigenda zigabanuka. So see, nta gutindiye rero. Basic interest rate ibyo twabirebye niho, ariko hano ikintu cyihutirwa cyane kumenya nuko ari company iri declara, niyo ishyiraho inuza rates n'uburyo bazazitanga. Surrender cash value, hari difference iri hagati ya surrender cash value na surrender charges. Utagira ngo icyo kintu tucyumve. Surrender cash value ni amafaranga bari muri konte ya muri policy yawe yaccumulatinze iyo ugiye gutanga policy. Kuyisarendinga habaye impamvu nyinshi, udashobora kuyishyura, cyangwa umuntu aba yapfuye, cyangwa se company ikabwira ati hey, you're out of here, bakayihagarika bakaguforsa kuyisarendinga. Okay, noneho rero cash surrender charge ni amafaranga baguca
iyo cya gihe cyagenwe ugomba kukipinga policy with no lapse period, niba bakubwiye imyaka 10 ya mbere ukayisubizayo mbere y'iyo myaka 10, hari charges baguha, iyo ni surrender charge. Okay, rero iyo baguhaye surrender cash value barabanza bagakuramo surrender charge, bakabanza bagakuramo loans waba warasabye, bakabanza bakiyishyura mbega. Okay, so cap twayibonye, face amount twayibonye, n'amafaranga umuntu abona iyo yitabye Imana. Index turayizi, ziriya definition ushobora kuzisomera. Okay, ziriya definition ushobora kuzisomera. Loan balance n'amafaranga asigara iyo bamaze gukuramo inyungu. Yenda ashaka kubereka noneho who receives the benefits. Uyu ni umuntu uba wanditse kuri file nk'umubeneficiaire. Okay, so unless uzabivuga mu buryo bwanditse, okay, the beneficiary interest in the benefits will end. Ntago policy izaguma mu mwanya, donc the policy will lapse as soon as if someone dies. Ariko noneho beneficiary bawe nabo nibo bazabona amafaranga. In case bapfuye, bazabona amafaranga azajya kuri estate cyangwa se akajya kuri contingent beneficiary. Okay, so ibyo ni ibintu ugomba gutegura, ukabitegura muri will. Waba utagira will, ndagushishikariza kugira ngo uyishake, kubera ko will niyo isobanura aho umutungo wawe uzajya. Iyo rero udezinya mu beneficiary nk'umu irrevocable, no kuvuga ngo ntabwo ushobora guhindura mu beneficiary kuri file atari we usinye. So ku mugabo n'umugore, iyo umugore ari we beneficiary wawe, umugabo akaba beneficiary w'umugore, mukadivorsa, wari irrevocable, ntabwo ushobora kumuhindura niba wiromariye uriya mugore atabigizemo uruhare. Rero good luck with that. Face amount ari ikintu gikomeye. Hano baravuga muri illustration, naho babyanditse mu gice cya mbere niba baragikurikiye. Ikindi baravuga ngo muri level option, ari nayo uyu mukiriya arimo, the death benefit is the greatest of, hari ibintu bibiri bagiye gukompara. Icya mbere, the face amount, ibihumbi 30 in this case, cyangwa 500 muri ya case yandi twabonye, or upon end, or nakuvuga ngo ntago babitanga byombi, or death benefit determined by the method described below. Described below the guidelines premium test. Okay, cyangwa or cash value accumulation test. Okay, or minimum amount required by this policy to qualify as a life insurance contract. Okay, so excuse me about it. So bishatse kuvuga iki rero? Bishatse kuvuga ko udashobora kubona mu by'ukuri benefits zawe uko ziri promis, hagomba kubamo kimwe muri ibyo. Okay, it doesn't matter. Donc muri umuntu niyitaba Imana ntabwo uzabibona byombi, ni face amount cyangwa se cash value, ikindi muri byo. Okay, umuntu yemerewe gusa guhindura face amount rimwe mu mwaka, ndumva kandi akandikira office. Okay, so ushobora kubikora anytime, ariko ntushobora kubikora rimwe mu mwaka, ugomba kubikora gusa rimwe mu mwaka. Okay, noneho rero iyo ushaka increasing face amount, nk'uyu mukiriya yashatse kuvana kuri 30 cyane ku 50 ijana se, ugomba kongera ukaapurika, ugomba kongera kandi minimum, ugomba ya premium ugomba kwespera yuko izazamuka, kandi barongera bakareba your medical history. Okay, so ibyo rero ni ibintu ugomba gukora byibura muri first policy anniversary mu mwaka wa mbere. Ushobora kuzamura, ariko kumanura face amount, aramutse avuze ati nshaka kumanura 30 ngamukama coverage 25, ntabwo yemerewe kubikora atamaranye byibura na policy imyaka 3.
Okay. Tax qualification, death benefits ntago zigira tax sheltered, okay, ariko iyo ufashe amafaranga ari nabyo buri wese bimwatira ngo nzafatamo loan, nzafatamo amafaranga, ayo aba ari mu by'ukuri taxable income. So iki kintu nacyo ni ukugitekerezaho. Amafaranga umuntu afashe muri death benefits, muri death benefits aba reduced iyo umuntu amaze kwitaba Imana. Hanyuma rero interest from date of death, abangaba bakubwira ko amafaranga barayamuvinga cyangwa se bakayatanga ariko bamaze kubona proof y'uko umuntu yitabye Imana. Ubwo rero iyo amafaranga batayatanze ako kanya batanga some sort of interest, rimwe ku mwaka, rimwe ku ijana. Okay. All right. Premiums nabivuzeho, the premiums, excess premiums, angaha iyo utanze excess bayamuvinga to the following year, cyangwa se bakayavana mu bakayishyura muri premiums zabashije kwishyura, cyangwa se bakayashyira ariko ntago bayagusubiza, barabanza bagakuramo ayawe n'ibindi byagiye bitagenda neza mbere yuko bakubwira yuko wishyuye amafaranga y'umurengera. Grace period, ahangaha ni each month policy date tuzadetermine whether the cash value surrender value is sufficient to prevent this policy from lapsing. That's very interesting. Kubera yuko kwa kundi umuntu agenda atanga ya minimum lapsing nka 220, 277 muri case ya mbere, cyangwa se muri iyi muri no policy yabo bavuze 21, bagenda badetermina niba ari yahagije kugira ngo policy yawe ikomeze igire agaciro, which means iyo utishyuye ya minimum bakubwiye wowe ukishyura, iyo utishyuye premium ya buri kwezi ukishyura minimum bakweretse, iyi policy yawe igera ikalapsinga, bakaguhamagara bakakubwira bati okay, tu rero policy yawe ikalapsinga. Hari ikintu bakora mbere yuko babikumenyesha, bakora muri cash value bakabanza bakishyura policy, noneho muri cash value yamaze kuba build up, yamara nayo kuba exhausted, bakubwira bati sorry, you're not insurable. Down. So policy has no lapse guarantee, ibyo biterwa n'igihe wimaranye, so ibyo ngibyo ni impamvu bakubwira ngo imara igihe kirekire. Imarana igihe kirekire gishoboka. Yeah. What else? Policy value, angaha niyo bahera badetermina amafaranga bazaguha. Noneho ntuzana account yo muri cash value, noneho bagakuramo loans cyangwa se withdrawals waba warakoze. Okay. So angaha bashyira premiums in basic interest account cyangwa se izindi on the day of premiums received at our administration office. Remember, they will allocate the net premium to the account options specified by you. No kuba utagira twanabisomye kare, no da specifying aho ushaka bashyira amadolari yawe, bazagira gute, bazadetermine for you. Okay. Izi rero ni ziriya nshinga eshatu twabonaga: S&P 500, Euro Stocks 50 na Hang Seng Index. Aho niho bahitamo aho gushyira amafaranga, kereka ubabwiye aho bayashyira. Cap, twabonye cap ku buryo buhagije, na participating percentages bakugarukira iyo wamaze kuinvestisamo hano. Ndahanga ni cost of insurance, buri muntu wese agira cost of insurance bitewe nuko agenda aba older, bagenda bongera bevariwa muri system yabo ati uyu muntu yari ari mufite imyaka 30 wagize 40, so buri rero arahenze kumwashyura, bakagenda bakora muri cash value kuzageza ugize imyaka 121, ubundi warangiza wajya kwaka amafaranga bakayaguha, ariko igihe cyo kugera ku myaka 21 na 121 ni danger. Monthly expenses is as in the monthly expenses. Okay, but determine rate ntago ari wowe udetermina, kuvuga ngo nta nubwo ushobora kugira uruhare muri niba bambekenze amafaranga menshi wowe bafite ayo kugendera, ntago ufite uburenganzira bwo kubabwira uti this year index account made at least 20% on return, mu nyongereraho kugira ngo abe 7 You're not allowed to do that.
Yeah, so noneho rero hano bakubwira yuko maximum amount ushobora gukura muri polisi adashobora gusumba face amount ufite, kubera ko nyine baba bagomba kugira bakayavanamo in case wapfa. Kandi nanone bagomba kubariramo the amount of surrender charges that will apply mu gihe wakoze surrender ya polisi, cyangwa se its cash value or 2 months deduction whichever is greater. So that's very interesting. All right, repayment loans, kwishyura byo wakwishyura anytime you want. Ariko noneho nutagaragaza ngo uramutse wishyuye mu kindi gihe kitari buri kwezi, utavuze ngo iyi ni repayment ya loan, bazajya babanza bishyure premium, noneho ahasigaye baba ariyo bashyira muri loan kuzageza ugize imyaka 21. Uzaba charging interest rate no withdrawing make wakura muri 500. Cash surrender, ushobora gusarenderinga ino policy kugira ngo ugire cash surrender value, kugira ngo amafaranga amaze kuyakemeramo ayakuzane. Ukuvuga ngo ino policy is a type of investment. Barakubwira ati wowe investing with us ugiduha 500, ariko nyuma y'imyaka 20 tuzagusubiza 21. So how is that fair? Reduced pay up insurance. Okay, lump sum, ni ako bishyura bazishyura umuntu imbumbe yose cyangwa se bamwishyura mu bice. Okay. Alright, cool. So ahangaha rero ni nuza nk'uyu ni preferred, ngira ngo uyu mu damari preferred plus preferred and non tobaccos. Iyi ni charge y'uburyo wa charginga assurance ku myaka 31, bagucharginga udufaranga duke cyane udashobora no kubona ku mugabo. Umugore ni 0.0583 ushobora kumenya ko bari kuya charginga. This is per thousands. Okay, so ariko watch uko umuntu agenda aba mukuru, hano ni ku myaka 121, nanone hahita lapsinga kubera ko umuntu n'ubundi abenshi babimakinga ku myaka 121 ni bake, ariko kugera ku myaka 120 baguca 83. Okay, and this is a unit per thousands. Okay, this is the cost of insurance. Urabona ko umuntu agenda akura, kumwasira bigenda byiyongera. So ibyo ni ibintu umuntu agomba kumenya. Ahangaha ni ku bantu banywa itabi, barabona ko amafaranga abasirayo cost of insurance agenda aba menshi. Ni ibintu ugomba gutana konte iyo uzi neza ko unywa itabi. So ndumva rero ari ibyo twavugaho. Ibi ni over loan protection rider. Urumva ikintu hano nabivuga nuko kugira ngo umuntu abashe kugira those rider benefits ndetse na so loan protection rider, ahangaha ikintu bishatse kuvuga ni muribuka ko bavuga yuko ufite life insurance ushobora gukuramo amafaranga mbere yaho. Twamaze kubivuga uburyo amafaranga ushobora kubona bitewe n'imyaka, twabirije muri part 2. Hano none n'igihe ushatse gufata loan na interest rate, hano none protecting you policy kugira ngo italapsinga. Remember, barakubwira ngo ushobora gukora protection ya life yawe kugira ngo until it's paid up, cyangwa se ugapreventinga yuko ilapsinga, no kuvuga yuko yagira gute yata agaciro. Ugomba kubikora under certain conditions, nicyo hano bari kukubwira. Okay, under the following conditions. Provision policy and its rider, the conditions are here. Zini conditions bari kuvuga. Ya mbere, nuko ugomba kumaranya polisi by'imyaka 15. Ya kabiri, nuko ugomba byibura ko ufite imyaka 75 ariko none utayirengeje 120. Icya gatatu, ni kuvuga ngo uteranyije withdraw wakoze ntabwo yagombye kuba ari munsi ya premium paid. Okay, ya kane, balance ya loan ufashe igomba must exceed the face amount of the policy. Ukaba ufite mu policy y'30 ukaba ushobora kwaka 50. Interesting. Ariko nanone here's the thing, barakubwira ngo ugomba kuba ufite valeur ya cash muri policy ashobora gukavaringa charges for this rider. Kuri amafaranga yayakamera tuvuga ko ari ayacu, baba bayafite kugira ngo
baba ariyo baheraho bakora transaction z'ibintu twebwe bari kutugurisha. Okay, it's okay, you can take a loan now, but we're gonna make sure we take this money back. So rero ni akantu ugomba gutekerezaho ukareba. Okay? Termination, umuntu ntapfa nyine, donc yapfuye, umuntu yayisarendinze, umuntu yagize imyaka 21, ibyo byose ni ibintu birangiza ntuza terminations. Okay. Ino policy ntabwo iri convertible, so ntashobora kuyihindura. Ibi ngibi bya terminal illness, accelerated death benefits rider, uyu muvandimwe bamuhaye, I think ko ari imwe, ariko hano bakubwira yuko ugomba kugira gute, ugomba kugaragaza urupapuro rwanditse rwa muganga. Okay. Ibyo rero bivuga ko a condition resulting from injury, illness, which as determined by physician has a reduced life expectancy to not more than 12 months from the date of the physician's statement. Bamuhaye amezi 12, bakamubwira ati dogiteri aramutse akubwira dufite amezi 12 yo kubaho, ariko atabyanditse ntabwo nyine biba effective, muganga bagomba kuba ari we ubyakuva. So ibindi byose twari twabibonye rero ngaha aho policy irangirira. Now reka nze nsoreze kuri summary y'ibyo tumaze kuvuga byose. Okay, so here's a summary y'ibyo tumaze kuvuga. Tumaze kubona twabonye zino policy ebyiri, twabonye illustration za mbere bigaragaza ko umuntu atanga amadolari 35 kugira ngo agire nyuma y'imyaka 121 bazamuye ibihumbi 30 gusa. Okay, so umuntu agomba kureviza neza akareba niba ibintu biba bikwiye intuza, biba bikwiye kureba mu by'ukuri. So ikindi twigeze kuvuga kuri interest rate, tuvuga kuri cap rates. Uru ni urugero ibumoso turi kureba aha ngaha, bigaragaza ngo umuntu ashobora kugira annual return. Uyu murongo tubona hano ndi kuvuga kuri ibintu by'iburyo, umurongo ino nuza tubona performance urabona ko izamuka ikagera hejuru ya 20%, 30%, ariko hari imirongo ibiri. Ni ukuvuga ngo minimum ushobora kugira minimum guarantee 0%, kuko ntabwo bemera kujya mu gihombo, ariko maximum ubona nanone nayo ikaba iri limite. Kuri cases twabonye byari nka 7%, okay, 12%, ariko anything going up 20-30 ntago uyabonaho. Iyo bari performance ya fund, amafaranga aguma muri insurance company, bakagaho uba wasinye bakugarantisize 0 ye market gain igenda down, cyangwa se 7% your market going up. Okay, you know yellow performance in the index fund mu tracking. Nyuma rero ikibazo kabazi ino ntuze hagati mu index fund versus IUL ni history yo kuva mu 1990 kugera mu 2020. Link ya iri below bigaragaza uramutse ushyize amadolari 500 mu investment ni nuza y'ubururu, hano akanuza k'ubururu mubona, versus uramutse uyashyize muri premium payments ushyira muri index universal life insurance policy ufite 0% floor na 12% cap. Ubwo no kuvuga ngo wazamara guhera mu 1980 ukageza muri let me go back here, mu 1980 kugera mu 2020 umuntu washyize 500 muri premiums, harimo igice kijya muri assurance, ikindi gice kijya muri cash value. Cash value yaba ari 1,452,000, kandi koko twabibonye muri registration. Ariko wabashyize muri S&P 500 index fund, nta nubwo ari mutual fund, yaba afite 3,982,000 n'amadolari 708. Naho ikibazo nibaza nakwibaza nti ese koko nagombye gushyira amadolari 500 buri kwezi muri index fund, cyangwa umuntu yashyira muri investment, noneho tukareba performance. Kubera iki? Kubera ko over time the market performance tends to perform well. Bizamuka ikamanuka, yes, to be honest, yes.
ariko over long term it does well. It does better than in index. Uko index uri limited, hari returns bataguha nubwo market ya performance well. Nuko muri S&P 500 turi gutrackinga ya gaining miliyoni 3,900,000, we bakaguha 1,900,000, bo bagatwara 1, 2, n'igice. Kibaze ninde who is winning? Ni company, ntabwo ari twebwe. Okay, so that makes sense. Nicyo ngicyo nagira nkwereke rero. None nkibaze se ese koko mutual fund cyangwa se amantuza bya mutual fund akora neza? Nazanye kino jelly beans here ya small caps, nahisemo small caps. Okay, n'ubu nakwereka nko muri 2012 yagize 15%, 2013 41%, 2014 5%, 2015 -0.8. ni ukuvuga ngo ahantu tuvuye 15 41 baba baguha 7% kuko ariyo cap, cya 12% kuko ariyo cap. Kuri small bakaguha 0, ni ukuvuga ntabwo bakungukira kuko uwo mwaka yagize yagize downturn performance. 2016 ihise iva muri mo yikubise kuri 26, we bakaguha 7. Nanone 2017 13, 2018 -8, 2019 22%, no 2020 bagize 11%, 2021 26%. ni ukuvuga mu myaka guhera 2012 kugira imyaka 10 byibura, iyi fund ya small cap yagizemo negative down performance inshuro 2 gusa. Izindi zose yari hejuru byibura ya 11%, uretse muri 2014 yagizemo 5%. ni ukuvuga imagine wowe baguhaye 7% cyangwa 8%, hasigaye yose zose izi returns zose zikaguma muri fund bakazitwara. So niyo mpamvu rero mvuga nti please take care of yourself, urebe niba performance uri gukora zihuye na investment, niba nta mafaranga uri gusiga ku meza. What am I showing you here? Izindi summary y'ibintu byose namaze gusobanura. Niyo nshaka ni ibyo nari kuvuga, ariko byari ngombwa yuko mbanza nkabinyuramo. So ibumoso ni UIL. Iyo ushyize muri rangaje twumva, urumva barakubwira ngo mu myaka ya mwambere kugera kuri 3, hariya muri case twabonye ko ari ya mbere kugera ku 8 uzashyiramo amafaranga, ariko nta mafaranga uzatubaza. Twabibonye muri illustration. Icya kabiri, nitukungukira tuzakungukira between 0 and 1.4%, nubwo market yawe iri kuri 40 nkuko tumaze kubibona. Icya gatatu, nukenera amafaranga yawe ugomba gusaba inguzanyo cyangwa ugasarendaringa policy. Imagine rero ko ushyira amafaranga wize ko ufite amafaranga yawe, ariko ukaba ugomba kugira gute gutanga kwaka inguzanyo. Niba waka inguzanyo bazaguca interest rate. Icya kane, numara gupfa, donc nihabayeho God forbid tuzarambe, ariko witabye Imana, bavuze ko badatanga benefits zombi, batanga kimwe. Of course umubare munini hagati ya insurance na cash value. Again, aho nagwaye rwarugero kubwira ati ugiye kugura inkweto muri mall, utashye usanga ari mu rukweto rumwe, icyo ukora ni iki? Urazisubiza, right? Ikindi rero, donc ibyo rero bikompare naho ushobora kuinvestinga amafaranga yawe, aho uyabona udarinze gutegereza imyaka 8. Aya mafaranga akaba invested kuri performance yegenanye na market, kandi akaba shared with you. Icya gatatu, nta nguzanyo uba ukeneye, kuko amafaranga aba ari ayawe. Ntabwo ufite condition zo kuvuga ngo waduha amafaranga yawe, ariko nuyakenera ugomba kugira gute, either gutwara ibyo tukaguca amafaranga, cyangwa se ukaka inguzanyo ugakomeza ukaduha amafaranga ukanatwishyura kuri MBERE. Icya kane, nuramuka witabye Imana tuzaguha both insurance n'amafaranga n'ayawe n'umuryango wawe. Baramutse ari izi banki ebyiri zikora gutya, nayahe niyihe wahitamo? Iy'iburyo cyangwa iy'ibumoso? Okay? So iy'ibumoso rero ubwo umenye ko performinga, iy'iburyo namenye ko performinga. So I hope yuko ibyo tumaze kuganira bikugiriye akamaro. Nizere ko umpa feedback z'ibyo tumaze kuvugana. Ciao, ndabakunda cyane. Ibibazo bize muri commentaire kugira ngo nzabashe kubona uko mbisubiza. Murakoze.